gatotsi. Kati ya mapenzi na pesa utachagua kitu gani? Kati ya maisha yako na pesa utachagua kitu gani? Dada, wacha nikushauri ndugu yangu, unachimbia kwa sababu ya pesa, lakini nataka nikushauri, ule unachimbilia hana faya ndani ya mapenzi, hafai kwenye maisha yako. Cisha bugufi utuze, ibyisi nimvange niko nakubwiye mukobwa mwiza, aho utekana ushyira umutima hamwe. Nubwo wagiye unziza ubukene, ariko njyewe ndacyatuje. Shyira umutima hamwe utuze, ukora ibyo utekanye. Njyewe aho ndi ndatuje, ntago nagenda nkuvuga nkuko wamvuze. Rwose wirinde wikekwe mukobwa, twapfuye byinshi nawe urabizi, ariko ntago ari byo byatuma havamo intandaro yo kugenda dusebanya imihanda yose. Mukobwa, tuza ucishe bugufi. Ubwo iyi si yahindutse abantu bagahinduka, ntabwo nakwanze sinaruta nibuka. Mumpamagarire aze tuganire, muri magatima hatora gatotsi. Yo bro, mpamagarira uwo mukobwa, njye sinabasha kumuhamagara kuko ibyo yankoreye nagahoma munwa, ariko wibuka umubwire ko nubwo muhamagaye ntakeneye gusubirana nawe. Ntabwo mbikeneye rwose, icyo nshaka ndagira ngo duce amazimwe tuvase inzobe, tuvugisha ukuri. Dore yarampemukiye none agenda nsebya imihanda yose. Uko wabikora niko yibwira ko nanjye nzabikora. Nkuya njyewe ntago narota mpemuka, ntago narota mparabika umunyarwandakazi. Ntaba ntaye umuco, ntaba ntatiriye igihango nahawe na Kacameno kamucikiro. Mukobwa utaramucikiraga bamucaga mu Rwanda. Ubwo iyi si yahindutse abantu bagahinduka, ntabwo nakwanze sinaruta nibuka. Mumpamagarire aze tuganire, muri magatima hatora gatotsi. Ndi muri hudu, ndimo ndacakaza, ndimo ndahangana n'ubuzima. Sinshaka guhangana n'ibyahise, sinshaka guheranwa n'amateka, sinshaka guheranwa nawe. Dore wagiye ntakwirukanye, wagiye ari we wijyanye, none aho ugiye tuza nanjye aho ndatuje ndatekanye. Sinshaka duteranye igihe kirahenda mukobwa. Ita ku gihe cyawe nanjye nite ku gihe cyanjye. Burya iby'isi birashira, ariko abantu bo ntibashira. Aho tuzahurira tuzirinde gusebanya, uzihangana umpereze ikiganza musuhuze. Umpobere nibiba ngombwa, ariko uzirinde kumpa kisi yawe ntayo nkeneye. Ubwo iyi si yahindutse